Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasubiza bari mu rusengero n'abaza kurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu mwemeye imigisha tugiye gusoma ijambo ry'Imana rigufi hano ariko rifite ubutunzi bwinshi cyane irasenga Imana mwami Yesu iri jambo ngiye kuvuga ni ryawe ndakwigeze kugira ngo uze wowe ubwawe urigeze ku bantu bose bateze amatwi n'abazaryumva nyuma kandi buri wese muri abo bavuze umuhe imigisha abarwayi barimo bakize afite ibibazo bitandukanye babiri igisubizo cyane cyane ijambo rihembura ubugingo bwabo mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana Imana impaye nonaha ni ryo tubona mu rwandiko rwandikiwe Abaroma Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 8 umurongo wa 18 aravuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa mbonye neza mbonye neza yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa aya magambo ni amagambo yerekana yuko hari ibindi Pawulo yari amaze kuvuga mu kanya mu by'ukuri hari ibitebe tujye kuvugaho nonaha hari imibabaro y'iki gihe hanyuma n'ubwiza tuzahishurirwa Pawulo nk'umunyabwenge kandi uzi Imana ukivuga aya magambo yavuze ayabwira abangaba ariko Imana ifite gahunda ko nawe uyumva uyu munsi ni amagambo akomeye cyane ni amagambo yerekana yuko abakristo bafite kandi buri mukristo nta n'umwe ukingiwe buri mukristo wese afite ukuntu aca mu mibabaro muri iyi si imibabaro kandi iri mu buryo butandukanye hari abaca mu mubabaro w'uburwayi hari umubabaro w'ubukene hari umubabaro wo gusuzugurwa hari umubabaro wo kwangwa hari imibabaro myinshi nshobora kubivuga nkarangiza umunsi wose nyivuga ntabwo tuyihuza ariko buri wese afite iyacamo mu bukene harimo umubabaro ariko kuvuga no mu bukire harimo umubabaro iburyo ibintu byose iyo washonje cyane wumva ubabaye ufite umubabaro ariko niba wahaze cyane ukabuto nabwo ugira ibibazo byo guhaga cyane kuko tugomba ngo nsoze gato rwose ndumva meze nabi ibintu byose duca mu mibabaro itavugwa itandukanye hano muri iyi si kandi umuntu wese ayicamo mu buryo bwe ntituyihuza byanze bikunze ariko buri wese afite uko ayicamo hari umuvuga uti tuvuge nk'abatarashaka bati mani icyano ngo mbone umusore rwose unkunda nanjye nuba ku rugo yamara kurubona bati icyama ngo icyanyuze uyu mugabo nkongera nk'ibintu uko nari meze cyane hari umuhanzi umwe twa nkuru nziza François niwe wabivuze ngo abasore ngo bakavuga ngo bicyabo dukiza naho abashatse bavuga ngo icyabo basubiza ubwo ni ubusore bateri ye kuba ingaragu no gushaka mbese mu yandi magambo hari iyi si ifite ibibazo byinshi ubu ngubu ntunguye umuntu nkabwira nti se umbwirije ukuri ufite ibibazo bingana gute ufite ikibazo hari abafite byinshi yenda n'abafite bikeya ariko buri wese afite ikibazo ahanganye nacyo noneho
mu buryo bw'umwuka Pawulo yabyise imibabaro. Pawulo aravuga ati mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza buzahishurwa cyangwa n'ubwiza tuzahishurirwa. Yabishyize mu byiciro bibiri. Turi guca mu buzima burimo ibibazo, burimo imibabaro. Ariko Pawulo yize yerekwa areba kure, nanone abona ubwiza budutegereje mu ijuru. Mana Pawulo avuga ati ibintu reka byandike. Reka byandike bifashirize abana banjye b'Abaroma. Nzi neza ibyo barimo gucamo, kandi iki gihe Pawulo yandika ibi ngibi harimo n'ibindi yenda ntanavuze, harimo gutotezwa kw'intumwa, abakizwa bari guhigwa, itorero rya Kristo riri guhigwa, mbese bari kwica abakristo, bari gufunga bamwe. Nawe Pawulo nabyo yaragiye bamuciye igihanga, mbese byari ibintu biteye ubwoba muri icyo gihe, harimo persecution nyine zikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo harimo ibibazo bikomeye, uretse n'iby'inzara no gusoza n'iki, harimo n'impfu noneho, harimo n'impfu, harimo za gereza, harimo gufungwa, harimo gukubitwa, harimo ibintu bibi cyane muri icyo gihe bacagamo abirombo. Pawulo aravuga ati reka byandike, mbere kubera ko ubuzima bwabo buhagarikiye gusa kuri ibibazo bari gucamo, bamenye ko nyuma y'ubu buzima hari ibyiza bibategereje. Burya rero hari ibigomba kujya bidukomeza mu gakiza kacu. Nubaho mu gakiza udafite ibikwibutsa ko uri mu mwanya mwiza, uzabihirwa n'agakiza. Burya agakiza kakubihira bitewe n'ukuntu uri kugafata. Ubundi umukristo nyakuri akwiye kubaho muri ubu buzima turi gucamo uyu munsi, ariko areba ahajya. Ukwiye kugira support, ukwiye kugira igishyigikira ubuzima uri gucamo bwa gikristo uyu munsi. Nuhugira kureba ubukene, uburwayi, ibibazo bitandukanye, uzaba umukristo weak, umunyantege nkeya. Ariko nuhanga amaso aho ujya, ibyo gucamo bizaba bito. Mujye munaniza ubuzima bukakaye ducamo, mubunanirisha kureba mu ijuru. Umuntu umwe niba avuze ngo umukristo mwiza akwiye kuba ahagaze ku isi, ibirenge bihagaze ku isi n'igihimba ngenderwa birumvikana kiri ku maguru ye n'iki, ariko noneho guhera hano gusubiza hejuru hakaba hareba mu ijuru gusa. Ni ukuvuga ngo ahagaze ku isi, ariko ibyo ari kubona ni ibyo mu ijuru, ari gutekereza ibyo mu ijuru, ari kumva ibyo mu ijuru. Mbese ubwo ni bwo buryo bwiza bwo kubaho muri iyi si nk'umukristo, kutita cyane ku bitunaniza biri hano, ahubwo ukanezezwa n'iyujya. Bigufasha guhangana n'ibyo gucamo uyu munsi. Impamvu yo nshaka kuvuga kuri iri jambo rya Pawulo ni impamvu imeze gutya inakomeye. Ushobora guca mu bukene uyu munsi ariko ubukene buzagira iherezo. Ushobora guca mu burwayi uyu munsi ariko uburwayi nubwo bwaba budakira buzagira iherezo. Ushobora guca mu gisuzuguriro uyu munsi ariko ikigisuzuguriro kizagira iherezo. Ariko ibyo duhishiwe mu ijuru ntabwo bifite iherezo. Hari ubwiza hariya mu ijuru, hari ubwiza, hari icyubahiro bidafite umupaka, bidafite iherezo. Ibyo ducamo muri iyi si bisa nk'ibyatunaniza byose bifite iherezo. Ariko ibyo tujyamo mu ijuru byiza kandi n'iby'iteka byose ntabwo bifite iherezo. Urumva ko ugereranyije, Pawulo agereranya imibabaro ducamo muri iyi si akayigereranya n'ubwiza duhishiwe mu ijuru. Icya mbere ni uko ibyo ducamo muri iyi si ari bitoya ugereranije n'ibyo tuzabona mu ijuru. Ikindi ni uko ibyo turi gucamo muri iyi si buri kintu cyose ducamo muri iyi si kitubangamiye gifite iherezo, ariko ibyo dusanga byiza cyane ntabwo bifite iherezo. Urumva ko
uri umuntu uzi gukora imibare cyane uri matematisiye wahita ukontrola wahita uvuga yuko mu by'ukuri ukwiye kuba muri side ukwiye kuba umuntu wishimira agakiza wahawe kuko ibyiza byawe gutegereje ntawe bihuriye ni nibyo guca mu uyu munsi bikubagamiye bitoya kandi bifite iherezo buri kintu cyose kikubagamiye kuri iyi si gifite iherezo abakwanga nabo bafite iherezo ubukene bufite iherezo n'uburwayi bufite iherezo ibintu byose bikubagamiye kuri iyi si bifite iherezo ariko ibyo uzasingira ugeze mu ijuru ntabwo bifite iherezo kandi ni ibyiza by'iteka byose ukwiye gutekereza hari ibidushyigikiye bene data turashyigikiwe ukwiye kuba umuntu wumva ko imana nubwo yemera ko tunyura mu bitubabaza mu mibabaro muri iyi si tukayicamo rwose ntawe ufite urukingo rwayo ariko ibyo yatubikiye bizatwibagiza burundu ibyo turi gucamo uyu munsi kandi ibyo turi gucamo uyu munsi ni ibinyantege nkeya ugereranyije n'ibidutegereje mu ijuru ibyo turi gucamo uyu munsi uko byamera kose ubundi njya mbwira abantu ko ikintu gikomeye ku muntu burya ahanini ni nk'uburwayi kuko uburwayi bufata ku mubiri rwose burya abantu bakwanze burya utabonye akazi burya wambaye imyambaro mike cyangwa itanahenda ibyo bintu byose ntabwo bikakaye cyane ntabwo bikomeye cyane nk'igihe wumva uburwayi cyangwa se unashonje ibintu bifata ku mubiri byose burya biba byafatiye ahantu hakomeye hakugeza ibyo bifite iherezo ntawe uzaba yashonje iteka ryose ntawe uzarwara iteka ryose bifite iherezo ariko ibyo imana yatubikiye mu ijuru hariyo hari abantu muri iki gihe basuzuguritse muri iyi si ariko hari abakozi b'imana ariko mu ijuru hazaba ari icyubahiro gikomeye umuntu atakwaka nugera mu ijuru uzaba wubashywe cyacyohera umuntu atakwaka atakunyaga nta manama azaba yarwanya umuntu ngo mushobora kumuha umwaka uriya mwanya w'icyubahiro afite nta nama zizaba mu ijuru zimeze gutyo mu ijuru uzaba ufite ubwiza wubashwe mbese kandi ari ibintu bidafite iherezo mu ijuru uzaba wishimye uyu munsi uzaba wishimye n'ejo wishimye n'ejo bundi wishimye mu kwezi gutaha wishimye umwaka utaha wishimye imyaka icumi wishimye imyaka ijana wishimye imyaka igihumbi wishimye mbega ibintu byiza mana yanjye uyu munsi ushobora kwishima ejo ukabona bisa nk'ikintu gituma utishima ariko mu ijoro hari ibyishimo bidafite umupaka bidafite iherezo utazakwa mana yanjye mureke twihanganire iyi si twaramaze kwitegereza rero ibi bintu turavuga ati abaroma abana bange nabyaje ubutumwa hari ibyo mpishyuye reka mbyandike aravuga ati nzi ko bamwe bari mu gutotezwa hari abari mu nzu z'imbohe hari abamaze kwicwa deja hari abandi bari mu kwirukanka bari guhunga hari abandi bashoje babuze ibyo barya kuko ntabwo bafite n'uko babibona ariko aravuga ati mbonye ikintu hari ikintu imana nyeretse reka nyandikira aba bana banjye bakomere mu gakiza aravuga ati mbonye yuko iyo nyine yamaze gutekereza ibyo byose amaze kubona uburyo gutekereza ni byiza ukareba ubuzima bwawe ukareba ibyo uze ukareba ibyakunaniye ukareba ingorane ufite ibyo ntabwo ari bibi kubitekerezaho urabona ko rero yafashe umwanya wo gutekereza ku baroma yabyaje ubutumwa areba ukuntu bari gutotezwa areba ukuntu bamwe bashonje areba ukuntu bamwe barwaye areba ukuntu bamwe banzwe n'ubutegetsi bwari b'icyo gihe areba ukuntu bamwe bahangayitse abene bamwe barafunzwe abandi batorongeye bahunze abandi babishe asanga ko harimo ibibazo koko ariko aravuga ati mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa niba kuvuga ati bana banjye b'abaroma itorero ry'imana ba kirisito bene data ibyo muri gucamo nk'uko ndabizi ariko mbonye yuko ibyo byose muri mu gucamo
utabigereranya n'ibyo Imana yababikiye. Bityo rero mukomere mushikame, mukomere mushikame, ntimucike intege, ntimubivemo, ntimurambirwe, ntimwivumbure, ntimutuke Imana, ahubwo mushikame, mukomeze mukizwe, mukore umurimo w'Imana. Abarenganwa basubwe biraba nyine, ariko abandi mukomeze, kuko mbonye yuko ibyo byose biri mu gucamo uyu munsi utabigereranya na gatoya n'ibyo Imana yababikiye mu gihe kizaza. Iri jambo kuri ryandika yavuze ati, reka ryandike rifashe ubwoko bw'Imana uyu munsi. Nawe ndabatangariza bene data, sinzi ibyo muri mu gucamo uyu munsi. Hari abafite ubukene, mwihangane, mukomeze musenge Imana, mukomeze usenge Imana n'ubwo mukenye, mukomeze musenge Imana n'ubwo nta myambaro mufite ihagije, mukomeze mukizwe n'ubwo murwaye, turabyumva rwose. Mukomeze mukizwe n'ubwo nta gaciro abantu babaha muri sosiyete, mukomeze mukore umurimo w'Imana n'ubwo abantu batabemera, mukomeze mukizwe n'ubwo badafite ibyo kurya bihagije, mukomeze mukizwe n'ubwo amasezerano mwahawe atarasohora, mukomeze mukizwe kandi mukore umurimo w'Imana n'ubwo bimwe bitaracamo. Ati parate, mbonye neza yuko ibyo murimo gucamo uyu munsi utabegereranya na gatoya n'ibyiza muhishuwe n'ubwiza tubikiwe mu ijuru. Ati mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Bene data, iri jambo ribakomeze, iri jambo ribasubize mu ibyiringiro. Abari bamaze gutentebuka, mugaruke, imbere yacu ni heza, turi kujya heza. Turarwaye ariko turi kujya heza, turakennye ariko turi kujya heza, turashonje ariko turi kujya heza, ntitwambaye neza ariko turi kujya heza, ntidukunzwe ariko turi kujya heza, ntitwemerwe ariko turi kujya heza, turakora umurimo w'Imana mu ngorane nyinshi ariko turi kujya heza. Mbonye yuko Imana iki gihe utagiranye n'ibyiza n'ubwiza tuzahishurirwa. Usenge Imana. Mwami Yesu, iri jambo ryawe ni wowe uzi neza abaryumva n'abazaryumva abari bo, ni nawe uzi neza impamvu rimanutse uyu munsi. Nkweretse bene data bari kuryumva bakurange, nkweretse n'abandi bazaryumva nyuma, kugira ngo ubashoboze kumva miningi yaryo, bashoboze kumva icyo risobanuye, babashe kwihangana imibabaro yose bari gucamo muri iyi si, kuko ntabwo yagiranga na gatoya n'ubwiza bahishuye mu ijuru. Byambo mu izina rya Yesu. Amen. Imana yawe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.